tugiye kureba bamwe mu bantu babaye ibirangirire bahawe umugisha na Papa Francis mbere y'uko yitaba Imana, mbere y'uko atanga, mbere y'uko ava mu mubiri cyangwa mbere y'uko apfa. Aba rero nk'uko tubibona ni bamwe mu bantu babaye ibirangirire, bari bakomeye ku isi mu buryo bwose bushoboka, yewe na n'ubu ngubu bakomeye ku isi, bakomeye bafite ubudahangarwa, kuko Papa Francis kugira ngo akwemerere byonyine kugira ngo umukore mu biganza ugere imbere iwe hano hariya Vatican aho yabarizwaga mu Butaliyani, ni ibintu bikomeye cyane. Ariko aba bagabo mureba, aba bantu bakomeye gutya mureba, ibikomerezwa mureba, ni abantu bakoze amateka ku isi, ni abantu bakoze amateka k'uyu mubumbe, kugira ngo ubyemere ntabwo ari umuntu uwo ari we wese wapfa kubona, wigeze cyangwa wabonye cyangwa isi yose yabonye akora mu biganza bya Papa Francis. Hano byabaye mbere y'uko Papa Francis yitaba Imana aho yari atuye cyangwa aho yabarizwaga, aho yakoreraga umurimo we w'Imana mu Butaliyani. Bavandimwe rero, ndababwiye ngo mbabwije ukuri, Papa Francis umwe mu bantu bari bayoboye isi, umwe mu bantu bayoboye isi igihe kinini, haba mu bwami bwa Katolika, mu bwami bw'Ubutaliyani, mu bakirisitu Gatolika, ababyemera uwo ari we wese yemera ko Papa Francis ari umwe mu bantu muri Kiliziya Gatolika bashyizeho icyo bita itafari, bakoze imirimo ikomeye cyane, bashyizeho amategeko ndakuka, amategeko shingiro, bashyizeho icyo bita disipurine, icyo bita indangagaciro muri Kiliziya Gatolika. Nk'uko mubibona rero, nk'uko mukomeza kugenda mubireba, aba ni bamwe mu bantu bagiye bamuca imbere, bamutambuka imbere, abaha inkoni, abaha umugisha. Aba ni bamwe mu bantu bakomeye ku isi, bahawe umugisha, bakozwe mu ntoki na Papa Francis. Uyu ntabwo ari umugisha upfa kubonwa na buri umwe wese, ntabwo ari umwe wese upfa kubona wagiye unyuze cyangwa wakoze mu biganza bya Papa Francis. Nk'uko mubibona rero, turabonamo abaperezida, turabonamo abaperezida bagiye batandukanye, turabonamo Queen Elizabeth, turabonamo abamikazi, abaperezida b'ibihugu bakomeye, abaperezida bo muri Afurika. Nk'uko mubibona rero, no muri Afurika ntabwo ari umuperezida uwo ari we wese, nko ku isi yose ntabwo ari abaperezida abo ari bo bose bagiye bakora mu biganza bya Papa Francis. Urabibona ko rero ni ibintu byari bishimishije, urabibona ko aho bamusuraga aho yabarizwaga hano mu Butaliyani, aho bamusuraga hano mu ngoro ye aho yabaga ari mu Butaliyani, dore ko ariho yabarizwaga, yakoreraga imirimo ye ya buri munsi. Ni ibintu bishimishije cyane rero, ni ibintu biri, mbega sinzi uko navuga. Urabona ko aba bagabo bose ko bagiye bamunyura mu ntoki, bagiye bamukora mu ntoki mbere y'uko Papa Francis atanga cyangwa yitaba Imana. Ni ibintu bitari byoroshye. Urabona ko Papa Francis ni umuntu wari elite, yewe n'abagiye bamunyura imbere bose, n'abantu bose bagiye bamunyura imbere, urabona ko ni abantu bari elite. Ni abantu, iyo bavuze ngo ni abantu bari elite, ni abantu bari très intelligent, ni abantu bagiye bari très intelligent.
abantu bagiye basomye, abantu bazi ubwenge. Nawe ntabwo ari ukupfa kuvuga ngo ni ugupfa kumukora mu ntoki, hoya yarabanzaga akamenya akanareba ese uwo muntu afite izihe ndangagaciro, kugira ngo rero ukore mu biganza bya Papa Francis hari indangagaciro wagombaga kuba ufite, indangagaciro za muntu. Ese wubaha gute ikiremwamuntu? Ni iki cyangwa se izihe ndangagaciro ikiremwamuntu kigukuraho? Ni izihe nyigisho utanga ku kiremwamuntu? Iyo Papa Francis rero yabonaga izo komporutoma cyangwa izo karagiteri wabaga niba uzifite, birashoboka ko hari uburyo mwaganiraga ukamusaba ko yakugororera, mugahuza mukaganira, hakagira ubumenyi aguha, yewe nawe akagira ubumenyi umuha. Abo ni bo bagabo turi kugenda tubona hano rero, abo bantu b'ibikomerezwa bagiye bakomeye, bafite ubwenge buri natirere, bafite icyo bamaze muri sosiyete aho babarizwa aho ariho hose. Abo ni abantu bakomeye cyane rero, aba ni abantu b'indakorwaho, ni abantu bafite ubwenge bwabo buri natirere ku buryo budashobora kubwiyumvisha, ku buryo budashobora kubyiyumvisha nk'ikiremwamuntu. Nk'uko tubibona rero, abo ni bamwe muri ba baperezidanti turimo kugenda tureba, abo ni ba perezida tugenda tureba, abami, abamikazi, ni abantu bagiye bakomakomeye A a Z, bafite ubwenge buri natirere, mbega sinzi uburyo nagusobanura bano bantu. Ariko ikintu cya mbere cyo, nawe ntukihebe, we never know, ejo cyangwa ejo bundi nawe wakisanga uri umuntu ukomeye, yewe ukaba wanakora mu biganza by'undi, ukaba wakora mu biganza by'undi muntu ukomeye cyane ku isi. Rero nk'uko mugenda mubibona n'ubundi murabona amafoto agenda aza, aba ni bamwe mu baperezida, mu bami, mu bamikazi bagiye bakora mu biganza bya Papa Francis mbere y'uko yitaba Imana, mbere y'uko apfa, mbere y'uko atanga. Murabibona rero ni amafoto agiye akomeza, agiye akurikira, amafoto agiye akomeza akurikiraho, aya n'andi mafoto, n'andi mafoto aya ngaya, uko bigenda bikurikirana tugenda tubona amafoto n'ubundi uko bagiye bamukora mu ntoki, uko bagiye bamukora mu ntoki, uko bagiye bagira mu Butaliyani bakagenda bakamusura. Hano mbabwira ko nongera kwibutsa ko hari mbere y'uko yitaba Imana, mbere y'uko yitaba Imana. Mu biganiro bikurikira rero tuzagenda tureba noneho ifoto ku ifoto, ese bano bagabo bose, aba baperezida bose bakomeye, abami, abamikazi, bagiye bakora mu biganza bya Papa Francis, wamaze igihe kinini ayoboye ubwami bw'Ubutaliyani muri Kiliziya Gatolika. Muri Kiliziya Gatolika ni iki abagatolika bamwigiyeho? Ni iki Kiliziya Gatolika ku isi hose yamwigiyeho? Ni iki Kiliziya Gatolika, ni iyihe twavuga ngo ni iyihe arishive Kiliziya Gatolika yasigaranye mu gihe bamaranye bayoborwa cyangwa bagirwa inama n'uyu twavuga ko ari umukuru w'abapadiri, twavuga ko ari umupadiri mukuru ku isi wari uriho kugeza kiriya gihe. Ni iki twamwigiyeho? Ese Kiliziya Gatolika kugeza ubu ngubu ni iyihe shusho ya Papa Francis dufite? Ni iki Papa Francis yasize mu mitwe y'abatuye isi yose, y'abatuye muri Afurika, y'abatuye mu Rwanda, cyane cyane ndagaruka ku bakirisitu Gatolika, yewe n'abatari abakirisitu Gatolika, kuko umuntu wese arabyemerewe kwigira ahantu ashaka. Ni iki kintu, ni irihe somo twakuye kuri Papa Francis? Bakirisitu bavandimwe rero, buri wese
nabigire umukoro we, buri wese nabigire umukoro we amenye ngo ese mu gihe runaka ni iki nakagombye kwiga mu gihe cyacyo, nkawe, nkanjye, ntabe njyewe, ntabe wowe. Ni irihe somo utahanye? Ni irihe somo ucyuye nyuma y'uko urebye kino kiganiro? Kuba ubonye amafoto ya bamwe mu bantu bakomeye ku isi baranyuze imbere ya Papa Francis, wowe ni irihe somo biguha? Ni iki wakagombye gukora? Ese ni iki wakagombye gukora ku bana, ku muryango wawe? Ni iki wakagombye gukora muri sosiyete ubamo buri munsi, uko bwije n'uko bukeye? Ikiganiro ubutaha rero tuzagenda tureba buri foto noneho, ese ninde, ivuze iki, yari ivuze iki icyo gihe.